Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game. Kumva nimugoroba nakurose, kumva narose turi kumwe, kumva gusa nyine sinzi tu. Nawe izo ni kabiri uri kuntera. Guteze mahari kwe bumva ko ndi kukubeshya? Ese wowe wumva wese utari kabiri? Ese kubizi nabikora kukubeshya se? Aha. Nimba hari n'ikintu atakora ni ukukubeshya. Yego. Bazi nanabirose nyine, nabyuka abatokesha kugira ngo byemere. Ariko nawe ntuzongere kumbwira ngo tujye muri toilette. Kubera? Ni bibi, icyo atazadufatiramo. Ese nyine ko ibyo gihe tuba turoye umwanya turi school. Toilette wapi, mana. Nyine ntari ubwo uzajya umbwira aho tuzatujya si zose. Ntaribi. Ah, keka nyine kumva. None se icyo nyine numva nashaka kukubwira, ariko nakumva nzakubwira undi munsi atari uyu munsi. Ntaribi. Hari ribi. Ndategereje, ntaribi. Ndategereje. Hari ubwo nyine kumva. Ese nta kintu wumva ushaka kumbwira se? Sha, nanjye ndagukunda tu. Yego. Njyewe nibyo nakubwira. Yego, icyo kintu wumva wambwira. Ni iki gusa? Hari ikindi nyine ushaka? Biri sérieux? Biri sérieux. Nizere ko nyine utari kumbeshya. Sha, ntabwo nkubeshya. Babe, umeze wari umeze neza ariko? Cyane. Sha, uri kuba keza muri ino minsi. Ariko Cyane. wagiye kukumbeshya. Byisumbuyeho ko nari nkuzi n'uko wari umeze muri iriya minsi. Yego. Murakoze. Ewana kabisa, ibisuko byiza. Uno muntu se ntabwo aragusoza gusuka? Oya, birasoje nyine, ni uko ari design nyine baba bashatse nyine kunkorera, si byiza? Ni byiza pe. Wabonaga nyine bidasoje. Kature. Oya, uko ni gutya. Ariko ni niko mba fresh. nabishaka. Ariko nanjye nari mukumbuye, ni ukuri. Yego. Merci. Ese ubundi be kuki wanzanye hano, kuki watumye ducika? Nyine erega si ubizi ko nari nkukumbuye se? Yego. Urabizi nari maze igihe Ariko ngewe nyine ntuzongere gutuma ncika nyine, urabizi amasomo aba yancitse, urumva. Bibe uyu munsi wonyine, uyu munsi turirirwa, narumva biguhaze, sibyo? Ntuzongere gutuma ngewe ncika. Uno munsi turirirwana, ahubwo se ubu waretse tukajya home? Wanyo? Mu rugo. Kugira gute? Handi narahimutse, handi yabaga wa mulandlord wazaga kuhengereza nagiye ruguru yaho gato. Ahubwo ngewe ntabwo nshaka ko biriya bintu twakoze tuzongera kubikora. Biriya bintu, oya rega n'ubundi twabikoze tutazi ko Ubwo turi se n'ubundi bubikore. wa landlord wawe wundi agarutse akarungu. Oya, undi we do nta nubwo ahaba. Ariko ufite intoki nkunda. Yego, kakameta noneho umva. Kari gahenze. Tuzangurira akandi. Nzakugura akandi, ndabona waraguze n'akandi gakomo keza. Ari inshuti nyine ya kamana nyine gutyo. Inshuti? Inshuti nyine. Araba atari umuhungu? Ni inshuti y'umukobwa, nta kibazo. Umukobwa? Ariko n'undi kandi nakaguriye n'umuhungu. Aka ngaka. Ariko icya mbere ni uko unkunda kandi Subizi si icya mbere ni uko ngukunda ibyo kandi byose nzanagukunda. Tunabireke, njyewe nari nkwikumbure, banza nangwemo n'iki ese ubu ngubu koko? Ndari. Yumva kweri ubundi mbese twagiye mu rugo se tukava aha? Ntabwo tuhatinda. Uzi nyiranomaze adusanze aha ngaho. None hano sinduzi batarasoza kuhubaka. Oya, Ubundi hano ngaha bahadusanga. Hano ngaha habamo igikozi cyari gikatishamo hariya, urumva kitubonye byari hatari. Yego. Gishaka guhita kino tujyana no ku ishuri kikaturega ati bano bana mbafashe. Twacitse. Mbafashe. Reka banagira. dutahe nyine, ako nyine ntutume turinda iwanyu. Ndakeka nyine bikumva, ariko nyine ntabwo wandusha nyine tu. Yego se. Oh, si ubizi se mwana kuva kera? None se wo mu barahari? Barahari. Cyatwijyanire home. Iwanyu se? Ndabizi ntabwo wabyemera. Sha, ntabwo nabyemera. Ariko uziyongoza umunsi umwe uze kunsura, ukuntu byaba birenze se. Nziyongoza, ariko sha ntikumva ni kera. Wakiyongoje se today? Wapi, mère na père barahari. Huye ntahari, buri kumva turikaragaho muri ubu nta muntu uhari, ntabwo biri butinde wa. Bro, père uzi ukuntu ameze. Ni intare, mana. Ariko nshaka kubona vieux wawe. Uzaze umurebe. Uruvuga ngo buri gihe ateye ubwoba. Yakwica. Yego. Cyane mama. Kayibaza umunsi azadusangana. Ariko njye ntacyo yaza ambaza. Njye nahita ngo igihumure. Oyazi. Uramutinya cyane ariko. Byavoma. Yego. We ariko washaka n'ubundi waza tukajya home n'ubundi ntabwo turi butinde. Ndakubwira ko vyaba mva isaha. Abazi isaha utahira. Gusa uyu munsi utashye wahamusanga ushobora no gusanga wenda yasohokanye n'abandi bagabo bagenzi badahari. Man, uyu munsi ntabwo ari bujye mu kazi. Yego. Gusa uzaza kumfata wo mu ryari. Nibyo atazaba hari nko ku cyumweru. Ku cyumweru nzakwitegura uzaza. Sana ariko nzagutegereze. Nzajya kubona unguyeho nyine. Nzakwakiriza agakiza. Sha ako uzabona wowe. Oya katube tuganira, sibyo? Nubundi cyarandirodi cyaje mu rugo kureba ari amazu yacu ukuntu ameze. Hari amazu bari kubaka. Ufite narandirodi urunguruka nk'uwa Oya mbere. hari amazu bari kubaka inyuma kandi randirodi ntago abaho ngaha. Nyine ararunguruka nk'uwa mbere. Oya kamanze mbaze nuze kurode ko yagiye uriya murandirodi. Mu gihe uzi ko ugiye gutuma abantu bose bamenya ko waciye. Hoya korode nyine ndamubaza. Nari. Wa muhungu ujya uza kumesera turaturanye nawe. Yego. Nari. Arayifatara. Alo. Koro. Uri muri quartier? Sino aho ngani hafi. Wanyarukiye se mu rugo ukandebera ko yagiye. No namara kujya kuri moto wowe mbwira. Urahita umbwira ubwo ngubwo nze kuko nandi kumwe na sheri wanjye. Kandi ufate n'agafunguzo ugende urebe ko ahantu hameze neza fresh. Nashyireho amakaroni n'agatoki, urabizi ni by'abakobwa bakunda. Turebe ko twasamura nyine, urabizi ku ishuri abari dana. Sawa. Wabyumvise? Cyangwa sinzi ko ukundaga igitoki n'amakaroni bimeze fresh. Umunsi yashyiraho n'umuceri. Harimo n'utuzanzibari n'utuntu twose. Na Zanzibar. Rega buriya njyewe niyo mpamvu ngenda bizi ibintu byose ukunda, sibyo? Mba mbizi. Okay, tugenda ko ntidutinde. Nawe utumyiterera isoni. Nyine ngo mva mubwire. Ambwiye yuko namara kujya kuri moto ari buhita atubwira, sibyo? Ubwo tugiye akahita abona ndamanutse rwose. Yakodeshejwe umunyeshuri ukiga, abonye manukanye undi munyeshuri. Ndetse wabeshyira ndodo wawe kutiga? Oya arabizi ko niga. Niyo mpamvu yampaye inzu. Akambwira ati wewe. Nuko waravuze ko yakubona wambaye uniform. Uzi ukuntu asigaye anayimera make. We nyikodesha 50,000 byonyine. Ako nyine ntabwo arunguruka nk'uwa mbere. Buriya se arahaba? Batazanyeregera kuri papa ntabwo namukira, ntabwo uriya haba ariko ubwo se. Nuko njyewe biriya bintu ntabwo mbikunda. Oya ndabizi akora icyiza. Uzi ukuntu useka neza nukora pe. Unkunda ukuntu useka. Nganye tugende. None se tugenda ariko turagenda gakeya. Ntabwo uzi ko nimukiye hano hepfo. Tukimanuka. Turagenda gakeya. Tukimanuka dushaka guhura nawe. Turagenda gake ariko. Uzi ko ari kuri moto akatubona ahita ahindukira akagaruka ati buriya asigaye azana n'udukobwa. Nyine turihisha. Nitumara turihisha. Okay, narebe tugenda kwereka none inzira turi bunyuremo, sibyo? Yapanye. Inzira none tunyuramo tugahita duhinguka muri kuri ka karyango ko munsi ukunda. Ako ndakubwira nkaho ni mu kibanza. Urahita uhabona ni nawe uzajya unyura ubutaha uje. Wowe uzajya uza unyure izo munsi gutya tunyura mu gapangu gahari utanyuze kuri gate nini. Tugenda rero. Ngenda Wahagarara aho ngaho. Namwe nimuze. Namwe muze mwese munyegere. Muvuye izi saha. Turi sangahe? Ubona isangahe? Umutwe yanyu. Saa 7. Murabona muri bazimize isaha nibwo bataha. Uyu nguyu uyu duhuriye hano ruguru ndi kwivira ku ishuri kuko nagiye kuzana ikayi. Muri hano ruguru. Yakumbeshya urabizi, ndagukubita urushyi. Oya, njyewe no nguyu ni ukuri ntago muzi, ntago muzi. Ntabwo muzi, mbonye mumanutse mwahuje urugwiro. Njyewe mubonye akatari ari kumwe n'undi musore. Urate kunyihakana, ntabwo twari turi Uriya muhungu mwaba muri kumwe se? Njye ndamuzi, ndamuzi. Arabivuze, mwari muri kumwe. Twari turi kumwe. Njye nari kumwe nawe. Mwari muri mu biki? Ni nawe wansibije ishuri. Abakobwa bubu. Mwasibye n'ishuri, kumbe mwari mwakaruse. Nyine Mbonye muturuka ku kigo ko mwiza. Twageze muri class arambwira ngo dusohoke. We ntiduhuriye hariya haruguru, uyu mukobwa duhuriye hariya haruguru ari kumwe n'undi muhungu. Waretse Ibyo byaba. kubeshya. Mwe muvuye he? Duhuye na musaza wanjye, yari agiye ku kazi, akanya kanze tumanuka tugurire ibiraha tubone kujya ku ishuri. Ese ikiragi utavuga neza, utidimanga bite byawe? Vuga cyane, ntabwo Ndi ndi kukumva. kukubwira. Aha. Duhuye na musaza wanjye. Vuga cyane rero mwumva. Nyine ndi kukubwira. Muhuye na bro wanjye. Nyine tukagenda tugura ibiraha kubera abizi ko ingana inshuti yanjye, turagenda rero tugura tukaba tugiye ku ishuri. Izi saha nibwo barya ibiraha? Mbese indagira isaha ko igihe icyo ari cyo cyose waje. Nibyo buri gusubiza uko nguko? Uyu yiga siniya ndamuzi. Ninde uri gusubiza Akunda uko gutoroka. wakana? Wowe ninde ukubajije? Wagabanyije. Wowe se ngufatiye mu kigo? Akunda gutoroka Wowe wari uri mu cyane. kigo? Wagira ngo we Wowe Nta wari uri mu nubwo kigo? rutebeza, jya ureba ikureba. Muceceke aho ngaho madamu ababwire. N'ibibodaboda. Muceceke madamu, mwese tugiye kubiruka. Njyewe mbabarira ukuntu njyewe byagenze ngusobanurire. Ah, afite na telefone. Iwe, Mereza. ati, iwe, nyikuye. Mereza, mereza. Hoya na ubu ngo ufite telefone. Mubwiye ngo Cyangwa icyo mereza. gitelefone. Dore ni iyuyu nayo. Vuze gute? Dore ni iyuyu. Okay. Uyu nguyu. Aya ni amanota ngaho agiye. Tumanukanye arimo Ahangaha arayima agiye. nyine ngo ndebe mu none se singiyo Urakoze ndayitwaye. cyane. Fone Nanjye yawe barayitwaye. nzakihemba. Fone yawe barayitwaye. Agiye Ariko kuzerera. ndetse ndi uw'igihugu, ndi uwa mama. Ca, njyewe reka ngusobanurire n'uyu nguyu njyewe wanshikishije ambwira ngo ngo Fone tujye yawe si iwabo. itanze hajya tica kano kantu bakazinga gute, aka kantu mwamaye ku Aka ishuri? kantu. Wowe wajya uganyura urujya. Urabona njye ndi soko uburyo Ca, ndagugu. dore na bariya. Ariko mwana muze hano. Do bariya noneho abo ngabo abo. Twegerane. Twe turajya mu bihano twenyine. Muzaba. Tumaze tugiye gukora inama y'ikigo hano. Hano tugiye gukora inama y'ikigo kabisa. Muzabaye. Ikigo se- Habaye ikigo ni sangahe? ko muri benshi. Ubu ni sangahe? Eh? Ubu ni sangahe? Ntabwo mbizi. Muvuye he? Ufite isaha none kutubaza isaha. Muvuye. Ariko noneho uzi ko bino bintu binarenze umuhungu n'umukobwa, umuhungu n'umukobwa. Sibyo twebwe. Mwe muvuye kurya ibiraha. Cyangwa aba ngaba baranakundana. Barakundana. Namwe murangana. Imana yavuze ngo buri wese ajye akunda mugenzi we uko yikunda. Wajya undekera Tica musaza wanjye muhungu. turamukunda nawe aradukunda. Oya, ngo ni abasheri, ngo ni abasheri, ngo barakundana. Murankunda. Nuzi uzi ko tica ari tubabarira. Wazi ibyo webye ndi kubaza. Bicara natubabarira. Yarimo aramwara, arankunda. Urankunda. Eh? Urankunda. Oya, ntabwo ngukunda. Nahize ngo urankunda. Wese urankunda. Njyewe ndagukunda kuko uranatubabarira, buryo tica ni umuntu Eh. ni umuntu Nanjye mwiza ndagukunda, aranatubabarira. mbabarira. Niba unkunda ngama kabisa. Tica se tica oya tica oya. Ngo ntabwo nkunda. Noneho ukuntu ibintu bimeze. Abafashe. Abizi. Aha ni ku ishuri. Nawe ntabwo uri ku ishuri. Ntabwo ndi guterana namwe amagambo hano, tunabafatiye mu Buriya cyaha. tica yadufashe icyaha. Kugenda mu muhanda ni icyaha. Ubwo se kugenda mu muhanda ni icyaha? Si ibyo twari turi Noneho hano hari ibintu bibiri. Hano hari ibintu bibiri. Hano hari ibintu bibiri. Aha bitubwira. Mwe muri Ni ukwirukanwa, urumva, cyangwa se mukangurira. Cyangwa se akatubabarira. Kangurira agacupa. Nta kibazo, reka tukakugurira Ni basi agacupa kabisa. tubabarire. Iya amafaranga yaya. Njyewe mfite ca. Dore hano mfite avasi ya telefone yenda yinywera. Iyi nayiguhaye yo. Iyo ndayisindira. Aya. Iyi natubabarire twigendere. Umva se mwisake. Telefone. Ya mwisake mwana, mwisake ngewe. Oya, Tica nyingahe? Oya. Cyanjye nguhe. Oya, nta munyeshuri Eh. ufite amafaranga. Mugende Umuhaye mu n'andi. peya. Amajana. iPhone arayi. Niba ushaka ibiceri wajya ukicara hariya bakaza bakaguha. Muceceke amabwe nabitangiye. Ntabwo ndi iPhone kubonana nawe. arayigurisha. Hano Narizi ko nagufatiye ndi buyaryemo ikiro. Uzi ukuntu ibintu bimeze? Ni ugutaha cyangwa ukagurisha. Mumuhe ijana tujye twitahira. Ntabwo Mumuhe nka desa zonyine, mumuhe. Cyangwa zana amafaranga musaza wawe yaguhaye, zana ku mafaranga. Polisi yakakora. Twe tica twe tubabarire n'ubundi twaguhaye iPhone. Ca, abo baje nyuma urasura basigara. Twe twaguze iPhone, twanaguhaye n'amafaranga, sawa tica. Nta Kandi kibazo. urakoze. Ni ukuri muri abana beza. Urakoze, ni ukuri. Ngaho musubire kwiga. Tunyura aha. Amasomo meza. Katuze tubanza tugere aha hirya. Ndaje mbigisha amasomo Oya, meza. ntadekura. Oya, mujye kwiga. Tumanuke. Kandi namwe ko None se mudakunda muramuzi. ngima iPhone yanjye umusigarane, umusigarane. Oya, Ngo phone nayitunze. ngaho tugenderere dugende. Muzane ku Tumanuke. mafaranga. Dukomeze mu rugo. Watisha uko umuntu yaba ataje. Bapfukamishe cyangwa Amafaranga birukane. yarafite. Oya, nta telefone. Peya. Hano byeri iraboneka. Ariko wabona umwarimu ariko akaba abanyeshuri amafaranga. Mbese ari ugutaha no kungurira icupa arahita. Basuye mu kigo. Ahubwo Ngende utasunga umwarimu, wavuga ko hano nanjye muri ntabwo boroderi utabuza. ubundi Reka nari reka tuguhe nimero z'ababyeyi bacu bavugiye. Oya, nta mubyeyi ngiye hano, Rero nta nta mafaranga mubyeyi. dufite nibo bagira amafaranga. Twirukane rero. Icyo babwire Okay. babwire. Tugiye gutahana Oya, uno twese. Wowe nanjye se wowe Wowe utaye ko iwacu. wikuramo. Ese njyewe nakora. Bro, Urazana amafaranga bro, ipantaro iraboneka. Gushaka inzoga. Genda Bro, wawe se genda yinarwaye nari Ngiye hano ndanywa byeri. Mbese Kuvuga ngo kano basi gatelefone buri muntu ndakarya. ushaka guhangara. Telefone karakora. Basi ngerekane igende na musaza sibyo? Okay. ngera mushiki wanjye. Peya. Basi wangaruriye senkani ya Big Oya, Boss. oya. Nanjye ndashaka icupa mwana. Shyira hano. Ashaka icyo watubabariza. Cyawe ibitekerezo uzana amafaranga. Mushiki wawe turagenda. Ahita mwiyanura. Nituyabura. Ako muri karase mwisanga iyo nta kibazo. Ese turaza dusubira ku ishuri Ese amasaha. tica bundi. Oya ntituravuga Ubwo turaza yabutiye. Noneho muzi noneho nubwo nongera kubinginga ngiye. Akira twe. Ndivumbura nitahe. Ubwo twebwe turigendera. Twagiye. Basigara Iwanyu abo ngaho, kwa Tereza. basigara. Okay. Mwe bite byanyu none. Nyuma ya yama pe. Tica ngeza nanguhe nimero Baraya zawe. aya. Niwe uyafite Reka njye nta mbwire. mafaranga mfite. Oya. Niba kuko ari Urazi inshuti se? yanjye. Urazi? Hano ntabwo ndi guciringa. Barambagabanyirije kuko ari Reka nkwereke abavandimwe. tica, reka nkwereke. Twebwe usanze turi ababyara. Winyereka nkurusha amashuri. Njye kuba Winyereka nkurusha amashuri. Oya usanze. Ugiye ko masenye? Ni neza na nigarure. Ndumva ndakwishyuye n'uyu arakwishyuye. Ah. Nawe ko mbabwira ikintu mutazi. Hano ngiye twahita dukora inama. Tica njye nakwishyuye. Ntabwo wandusha ubwenge. Kandi Zana amafaranga. akwishyuye. Zana Niba amafaranga. byayanze bimenye. Zana amafaranga. Ishyira njye noneho ndanarenzaho. Okay. Icupa yabonetse sha. Duhurize ku ishuri bayi. Twagiye. Eh. Tangaje. Sawa duhuze.